ko wa mugabo ntabwo uri mumbwira ngo nta kibazo ufitanye n'umugore wawe none wamutenda ushaka kumwirukana uragira ngo ndamuteye ayijyane he none rero umvikana n'umugore wawe ko wa mugabo ntabwo uri mumbwira ngo nta kibazo ufite n'umugore wawe wamuteye inda none ushaka kumwirukana ushaka kumwirukana hejuru y'uko wamuteye inda ushaka katayibyara yawe mu rugo wa mugabo rero wumvikane n'umugore wawe ikibazo gikemuke kiyakemuka cyakemurwa n'ubuyobozi nawe wa mugore ikibazo kidakemuka bakutubwire ikibazo mfite ntabwo ari icyo kuva muri iyi mitungo umugabo wanjye twashakanye ambwira ko nkunda mubaza ndetse n'ibyo nawe madamu mbwira ikibazo wahamagariye hano rwose muyobozi ngewe rwose umugabo ntagire ngo ni n'imitungo ye nkeneye imitungo ye ntacyo ngikeneyeho twashakanye ambwira ko nkunda ndamwinyira mvuga cyangwa nawe umeze nk'abantu uzampagunjugunye aranyizeza ko nkunda tumaranye igihe kinini none rero padiri yanteye inda kandi ndasifite naho nayijyana basi nareke mbyare nimara kubyara sugira umwana w'ubundi nzagenda ariko wa mugabo ntabwo wambwira ngo nta kibazo mufitanye none wamaze kumutera inda ushaka no kumwirukana niko madamu mbwira nonaha ikibazo uhamagariye ahangaha basa muyobozi ikibazo mfite si icyo kuguma muri iyi mitungo umugabo wanjye twashakanye ambwira ko nkunda ndamubwira ndetse ntabwo uri nka ba bandi nawe ntabwo uzampagukanjugunya tumaranye igihe kinini tuvugana yanteye inda kandi ndasifite aho njyana ndagira ngo reka mbanze mbyare basi usigire umwana we undi nzabone kugenda kundi yanaguteye n'inda uriya muntu aba ari gukorora azi ko ndi kugenda niko madamu mbwira ikibazo ufitanye n'uriya mugabo wawe byihuse rwose muyo ikibazo mfite ntabwo ari icyo kuguma muri iyi mitungo kuguma gutya najya kwibagiza umuguzi amatwi ibyo ari kubyara niba byitiriza abishinzwe ngaho madamu mbwira ikibazo wahamagariye hano byihuse rwose muyobozi ikibazo mfite si icyo kuguma muri iyi nzu cyangwa kuguma muri iyi mitungo ahubwo umugabo wanjye ashaka kunyirukana kandi yanteye inda ntabwo mbwira ese kuri kuvuga ikibazo kati
Urabanza wari no kundeba muri kimaraona rero abasore bacu n'inkumi zacu abita bateye ariko n'uno bita padri urabona yuko rwose baba Yo, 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 yo,